Ndagusuhuje wowe unkurikiye kuri Rama Family, nguhaye ikaze kandi nkwifurije kurama, nkwifurije ibyiza byose bituruka ku Muremyi. Nashatse ko tuganira ku kibazo nyine nk'uko mubizi, kuri Rama Family twifuriza abantu kugira ubuzima buzira umuze, ariko kandi tukita no ku muryango, kuko ntabwo warama umuryango udatekanye, utameze neza. Rero ndashaka ko tuganira ku kibazo kiri kugenda kizamuka mu ntera, kandi nawe nubireba neza uraza gusanga n'aho utuye biri kugenda biba. Ni ikibazo cy'ukuntu abagabo ari bo bafashe umuco wo kwahukana. Biri kuzamuka mu ntera rwose, kandi mbere kwahukana byari umuco w'abagore, nta n'icyo byari bitwaye. Iyo ibintu bitabaga bimeze neza, umugore yashoboraga gusubira iwabo, bakagenda ababyeyi bakazahura bakungana, nuko ikibazo kikongera kigasubira mu buryo. Ariko ubu ngubu abagabo nimwe muri kwahukana cyane, muri kujyayo, muri kujyayo. Kandi ikibazo aho kiri gukomerera ni uko mutari kugenda ngo musubire iwanyu, musimbure abagore nyine nk'uko byagendaga, byibura namwe abagore batangire kuza kubacyura, ariko babakuye hehe? Mu miryango yanyu. Ahubwo mwebwe mwahinduye style, murahukana mukajya ahandi mugakora indi miryango mishyashya. Ariko bagabo, bavandimwe, basaza bacu, bagabo bacu, ubwo ni n'abana ku bo baruta, hari abo babereye abana, reka mbabwire, iyo mwahukanye ntacyo muba mukemuye, ahubwo niho itangiriro ry'ibibazo riri, niho mugiye kugira ibibazo birenze bya bindi musize mu ngo zanyu. Umugore niba yari yakunaniye ukagenda ukahukana, ukajya hariya ukamara umwaka, ukamara amezi angahe, icyo gihe hakagira undi muntu uza kugusura, soit ukamutera inda, ukagutera indwara, akagira ibindi bibazo, ibyo ari byo byose inyuma uzisanga mu bibazo byiyongera kuri bya bindi. Ntabwo rero ari wo muti, nta nubwo ibindi bubitindeho cyane, nagiraga gusa ngo nibwirire abagabo ko ufite mu mutwe we gahunda yo kwahukana ntacyo ari gukemura, ahubwo amenye ko umuriro ari guhunga noneho agiye mu waka kurushaho. Kandi hari n'igihe bizarangira agarutse muri wa muriro yahunze, bikarangira rero ya yindi yose ije kumukongorera icyarimwe. Ahubwo igisubizo ntabwo ari ukwahukana, ahubwo dushakire ibisubizo ahandi mu muryango, niba binanze, kuko hari igihe binanga. Nubwo mvuga ibi, hari abagore b'amasasu, my dear, ushobora kureba ukavuga uti: "Umva, uwaguhisemo ngo mubane, ibyo ari byo byose waramuhenze, cyangwa se nta kundi nyine." Ariko harimo abantu koko ureba ugasanga be ntacyo warenzaho, akwiye kwihanganirwa gusa na wa wundi wamuhisemo cya gihe. Ariko wowe mugabo, uko byaba bimeze kose, nubwo waba warahisemo nabi, ntabwo igisubizo ari ukwahukana ngo ugende, kuko nawe uzahahurira n'ibindi bibazo. Wa muntu ukwemera akaza kubana nawe azi ko wataye umugore n'abana mu ntara cyangwa ahandi hantu runaka, jya umenya ko nawe nta rukundo agufitiye, uretse ikintu runaka agutegerejeho, ku buryo nakibura nawe azaguta cyangwa agakongeza undi muriro. Rero icyo nakubwira, reba abantu umutwe, njya mbibabwira no mu biganiro bitandukanye nakoze, biri mu mutwe umwe wifasha gusara, nicyo cyonyine wifasha. Iyo byanze hagati yanyu mwembi, byanze bikunze burya n'abantu babagira inama, kandi nabo bashobora gukora bikanga. Ubwo ikiba gisigaye, muba mugomba gusubira hahandi mwahereye, ni mu mategeko, aho ubwo nicyo cyonyine gishoboka. Ariko wifata umwanzuro ugayitse wo kwahukana ngo ugende burundu bakubure, kuko hahandi uburira n'ubundi uhahurira n'ibibazo bikaza byiyongera kuri bya bindi. Ni muri Rama Family, ni iki ngiki nashakaga kwivugiraho gusa, kandi nkaba nshimira buri wese ukora subscribe. Nawe utarayikora, ni karibu, you are welcome mu muryango mugari. Warama Family, ubundi dukomeze twungurane ibitekerezo, tunagirane n'inama, ubundi twibereho tunezerewe muri iyi si igoranye irimo ibinezeza bike, ariko birashoboka ko wabaho utuje, burya byose ni mu mutwe. Ngayo nguko rero, ubutaha tuzavuga noneho no ku kibazo cy'abagore. Ntimugire ngo ni ukwibasira abagabo gusa, ahubwo n'abagore tubafitiye ikindi kiganiro namwe, kuko hari ibindi musabwa, hari inshingano zijya zinanirana kuzuza, ugasanga turatunga agatoki abagabo, kandi mu by'ukuri natwe bitagenze neza ngo tubikore nk'uko bikwiye. Umunsi mwiza nakagaruka, ni kuri Rama Family. Wakoze cyane.